kandi mbahaye ikaze muri video y'uyu munsi nk'uko bisanzwe nitwa Merci ninjye tubana kuri Gombo TV uyu munsi ngiye kubereka akamaro k'ibuto bya avoka mu mubiri wacu avoka ni urubuto ruzwi n'abantu kandi rukunzwe cyane ku isi gusa kenshi usanga iyo abantu bamaze kurya urubuto rwa avoka imbuto zazo z'imbere bakunda kuzijugunya kubera ko batazi akamaro kazo cyangwa se bakaba bumva nta kindi zakoreshwa nyamara ibibuto bya avoka ntibyagombye kujugunywa kuko nabyo bifite akamaro gakomeye ku buzima bw'umuntu akaba ari byo tugiye kureba uyu munsi hari urubuga rwa interineti rwitwa www.r.fr bavuga ko byafashe igihe kinini ntawe uzi ko ibibuto bya avoka byaba bifite umumaro ku buzima bw'umuntu nyuma biza kuvumburwa n'abahanga mu kubyaza umusaruro ibyo abantu baba barafashe nk'ibishingwe nyuma yo gukora ubushakashatsi ku kibuto cya avoka basanze kifitemo ibyitwa fer na fibre ndetse na site zikenerwa mu mubiri w'umuntu kurusha ibindi biribwa ikibuto cya avoka kirinda umubiri w'umuntu kubyimbirwa kikaba na antioxidant irinda umuntu gusaza imburagihe ikibuto cya avoka kandi cyongerera umubiri ubudahangarwa ikibuto cya avoka ni ingenzi mu gukumira indwara z'umutima kubera kuba icyo kibuto cya avoka gikungahaye ku byitwa fibre zifasha cyane abantu bakunda kugira ibibazo byo kunanirwa kwihagarika cyangwa se bakihagarika iyo baguye ikibuto cya avoka rero cyongerera umuntu imbaraga mu gihe yumva ananiwe urundi urubuga rwa interineti rwavuze ko kubera acide ziboneka mu kibuto cya avoka ni ukuvuga iyo umuntu ariye avoka bavuze ko iyo ariye avoka ntarye icyo kibuto aba abonye 30 gusa bya vitamine ziboneka mu kibuto cya avoka mu gihe aramutse ariye ikibuto na avoka muri rusange akabikoresha aba abonye byibura 100% ya vitamine umubiri uba ukeneye kuvana muri avoka kuri urwo rubuga kandi bavuga ko ibibuto bya avoka bifasha mu kuvura indwara zitandukanye bikabafasha mu kwita ku buzima bw'uruhu urubuto rwa avoka rwongera ubudahangarwa umubiri kuko birwanya mikorobe mu mubiri ku bantu bakunda kurwara njine bakoresha ibibuto bya avoka bifashisha mu gutandukana indwara zanjine burundu ibibuto bya avoka kandi bifasha imvubura zo mu muhogo gukora neza kandi ku bantu bifite ibibazo bya tiroyide kunywa ifu y'ibibuto bya avoka mu mazi y'akazuyazi birabafasha ku bantu bafite ibibazo by'uruhu bakwifashisha ibibuto bya avoka kuko bikungahaye cyane ku byitwa collagene bituma uruhu rumererwa neza kandi rugahorana itoto kandi ibibuto bifasha abantu bakunze kugira ibibazo by'amara adakora neza kubera impamvu zitandukanye abantu bafite ibibazo ngo ntibakunda kubivuga ariko bituma bahora babangamiwe ibibuto bya avoka rero byabakemurira ibyo bibazo ibyo bibuto bya avoka kandi bifasha abantu bifuza gutwika ibinure bityo bikabafasha mu kugabanya ibiro mu gihe babyifuza ibibuto bya avoka kandi byigiramo vitamine zitwa flavonol bikarinda kanseri zimwe na zimwe ku bantu barwara asima iyo hakoreshejwe ibibuto bya avoka mu mafunguro yabo bibafasha bakabonamo impindura nziza ndetse n'impinduka ku buzima bwabo ku bantu bakunda kugira ibibazo bya asima nk'uko nari maze kubivuga ibyo bibuto kandi bifite akamaro gatandukanye no kubitegura mu bikorwa bigiye bitandukanye gusa ku muntu wifuza kubona ibyiza mu gukoresha ibibuto bya avoka yagombye kubikoresha kenshi gashoboka cyangwa se akabikoresha mu buryo buhoraho uburyo bwa mbere umuntu yateguramo ikibuto cya avoka ni ukukibiza mu mazi uko bigenza ni ugufata litiro imwe ugashyiramo ikibuto kimwe cya avoka bikabira nibura 10 minutes nyuma bigaterekwa ahantu bigahora umuntu wabiteguye neza akabinywa ibyo ngo ntibiryoha mu kanwa ku buryo umuntu yakumva bimuteye ariko ngo ujye ubinywa utekereze icyo ugamije ujya kubinywa utitaye kuba byifitemo gusa n'akantu kameze nko gusharira ntubyiteho ariko icy'ingenzi uzirikane impamvu itumye ubinywa hari n'ubundi buryo ushobora kubitegura mu buryo bwo gufasha igifu uko bikorwa ni ukuvanaho igishishwa kiba gitwikiriye ikibuto nyuma umuntu agafata cya kibuto agasa n'ugisya cyangwa se ukakirapa wamara kukirapa ibyo uvanyemo ukabikaranga iyo bimaze gukarangwa bigira ibara ritukura ngo bikaba bishobora gushyirwa hejuru y'amafunguro cyangwa umuntu yamaze gutegura ibyo agiye kurya
Ku bantu bashaka gutakaza ibiro rero, ni byiza gukoresha uru rubuto. Ufata ibyo bibuto bya avoka byakozwemo igisa n'ifu, bakabivanga n'amazi make, bigasa n'igikoma gifashe cyane, nyuma bagashyira ku ruhu ahari ibibazo, bikamaraho iminota 5 n'icumi mbere yo kubikaraba. Ibibuto bya avoka kandi bikoreshwa nk'umuti mu bantu barwara za rubagimpande ndetse n'abakunda kurwara igifu. Ubwo rero niba rwose wagiye kubijugunya, ndizera ko usobanukiwe neza akamaro k'ikibuto cya avoka, ntuzongere kugipfusha ubusa rwose. Ndagushimira aho dukurikira muri video zacu zitandukanye, gushimira cyane kuko ukomeza kubana natwe, ukomeze kugira ibihe byiza ndetse n'ubuzima bwiza buzira indwara wifashisha ikibuto cya avoka. Ukomeze kugira ibihe byiza, nitwa Merci, nawe ubutaha.